Ni amakuru turi kubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye akomeje kugenda agarukwaho avuga ku bijyanye na kudeta mu gihugu cy'u Burundi kugeza ubu ngubu byifashe gute aho ngaho i Burundi. Nibyo ni amakuru natwe twakomeje kugenda tubona cicikana hirya no hino ariko ngira ngo siko kuri kuko aho ndi hano Bujumbura ndetse n'amakuru ari kuva Gitega nuko ibintu biri mu murongo nta kibazo gihari. Yego, ni amakuru tubona ko nyine bavuga ko yari igiye kuba bitewe n'amagambo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye aheruka gutangaza. Babivuze babikuye kuki cyangwa se we kuki yagarutse kuri ariya magambo? Yego, na magambo n'ubundi nyakwa perezida mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagaruteho ubwo bafunguzaga umwaka w'ubucamanza nyakwa gatanu w'icyumweru dutambutse. Na magambo yagiye agaruka asaba abacamanza kugira uruhare mu guhana abo yise inkozi z'ibibi bari mu butegetsi bw'u Burundi bitewe ko yifuje gushyira politike ko ibintu byajya bikorwa binyuze mu mucyo ndetse bigatandukana cyane n'abashaka kunyunyuza imitsi y'abaturage. Na magambo akomeje no kugenda agarukaho asa nkaho yerekana ko hari abo yise ibishi binini bifuza gukomeza kunyunyuza imitsi ya rubanda rugufi. Ngira ngo wenda babivuze ni nkaho baba barabikumoshye. Yego, wenda ni ijambo wavuga ko rikakaye cyane ugereranyije n'andi Evariste Ndayishimiye yagendaga ageza ku benegihugu mu bihe bitandukanye. Kuki agarutse kwa zirangingo agaragaza ko ibintu byinshi agiye kurajya bizikorera aho i Burundi bijyanye n'imiyoborere abashikiranganje cyangwa se abaminisitiri nuko batubahiriza inshingano zabo cyangwa uko ashaka gukora ibintu byose? Urebye izo mpande ebyiri zombi zashoboka n'amagambo akakabigeranyije n'imbwirwaruhame atanze asanzwe atangamo bitewe ko hari abayobozi mu nzego nkuru za leta yewe n'abari mu ishyaka riri ku butegetsi bimwe n'abakorana na Evariste Ndayishimiye bagaragarwaho n'imico yo kumungwa na ruswa ndetse n'ibindi bikorwa bisa nk'aho bituma bikungahazaho, nyamara mu gihe umuturage bakwiye kuba ari ku isonga y'ibigomba gukorwa muri rusange. Ni politiki ngari rero yifuza kuzana mu Burundi dore ko n'ubundi raporo zikomeza gusohoka zigaragaza ko igihugu cy'u Burundi n'ubundi kiri munsi y'umurongo w'abakinnyi cyane mu isi. Politiki iragaragaza ubwisanzure nta buhari, ibikorwa bigenerwa abaturage nabyo ntibibageraho nk'uko byose byakabaye. Ibyo byose rero akaba ari byo yifuza guhindura kugira ngo afatanyirize hamwe n'abenegihugu b'Abarundi mu kubaka u Burundi bwiza butemba amata n'ubuki. Ngira ngo wenda nicyo kintu yifuje gukomozaho, avuga ko ibyo byose agiye kujya bigendura ndetse bigakorwa abifitemo uruhare. Yego, ibi nkubwiye nari maze kubisoma mu kinyamakuru ndashaka kuvuga cyandikirwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Ni inkuru basohoye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ku itariki ya 5/2022, aho bavuze ko ayo makuru ya kudeta yavuzwe mu Burundi ngo ari abasirikare bakuru bari bagiye kwigiramo uruhare biturutse ku kuba igitoro cyangwa se ibikomoka kuri peteroli byari byabuze, bagaragaza ko ariho bakuye ayo makuru cyangwa se ariho byari bigiye guturuka. Kugeza ubu ngubu ibijyanye n'ibikomoka kuri peteroli mu Burundi biri kuboneka cyangwa biracyari ikibazo? Yego, ni mu Burundi ndetse n'isi yose muri rusange uko bikomoka kuri peteroli byakomeje kuba ikibazo. Ni ikibazo ariko wenda mu Burundi ho harimo umwihariko kuko ngira ngo no mu minsi yatambutse nta mwana abashije kubikurikirana neza. N'ubundi Evariste Ndayishimiye yarakizeho ko agomba kurikiza politiki mu by'iminsi mike ko nibura imodoka rusange arizo zagakwiye kuba ziri gukoreshwa, abantu bakoresha imodoka ku giti cyabo bakaba basa nk'aho babigabanyije bitewe no guhenda kw'ibikomoka kuri gazi na peteroli ahanini bishingiye ku cyorezo cya COVID-19 ndetse n'intambara ikomeje kumvikana ku mugabane w'Uburayi. Nibyo ibikomoka kuri gaze ndetse na peteroli mu Burundi biracyari ikibazo gikomeye cyane ndetse biracyari kuvugisha abenegihugu, dore ko byatumye n'ibiribwa ndetse n'ibindi bigenerwa mu buzima busanzwe ibiciro byikuba ndetse bikazamuka cyane. Yego, wenda tugarutse ku ngingo zitandukanye zagiye zigarukwaho na nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Hari aho yagarutse ku bijyanye n'ifumbire, ikibazo kiri mu buhinzi Burundi byaba byifashe bite kugira ngo umukuru w'igihugu avuge ko arajya yitangira ifumbire kandi hari abaminisitiri ndetse n'izindi nzego zakabaye zikora ibyo bikorwa, ni ukubera iki?
Yego, impamvu nuko nubundi ni cya kibazo twakunda kugarukaho gikunda kuvugwa cyane ko benshi mu bategetsi b'u Burundi ikintu cyitwa kwigwiza imitungo ndetse na ruswa byamaze kuba mu nga. Ni ifumbire rero murabizi ko ubutaka bwamaze kugurukana, avuga ko ubutaka bwamaze butagifite umwimerere wa mbere w'uko bushobora kweza ibintu n'amafumbire atanzwe, ndetse u Burundi by'umwihariko aho ubukungu bw'igihugu cy'u Burundi bugishingiye ku bijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Ni ikibazo rero ku bahinzi, iyo amafumbire atabagezeho neza umusaruro urarumba, bigatuma n'ubukungu bw'igihugu nabwo budindira. Ibi byose rero nibyo Perezida Feri yifuza ko Evariste Ndayishimiye yifuza gukurikirana ndetse akareba neza, kugira ngo abe umuturage abashe guhinga yeze, ndetse n'ubukungu bw'igihugu busa nkaho bugishingiye ku buhinzi nabwo bureke kudindira. Ariko noneho ahereye kubo yise ibice binini bashaka kwigwizaho ya mitungo ya rubanda rugufi, ngira ngo nicyo kibazo cy'amafumbire kiri kuvugwa muri ino minsi kiri kuvugisha abantu benshi mu Burundi. Yego, wenda ugenekereje cyangwa se utekereje kure ndetse ukagera n'uburyo ubyanarizamo, ushobora guhita utekereza ko mu bo bafitanye ibibazo mbere na mbere haba harimo umushyikiranganyi cyangwa se minisitiri ushinzwe ubuhinzi, nibaho mu Burundi hari ubwo nta sano byabifitanye ko baba bafitanye ikibazo nawe, cyangwa nuko ashaka ko ubuhinzi bwatera imbere mu rwego rwo kurwanya inzara? Impamvu nyamukuru ubwo yaba yaratumye avuga ko agiye kurajya yitangira ifumbire ubwo ikibazo cyaba giherereye ahagana ni kuri minisitiri, cyangwa nuko ashaka kurwanya inzara mu Burundi? Urebye ikibazo kiri ku bayobozi mu nzego nkuru za leta, ariko noneho agashaka kubisanisha na rubanda rugufi kugira ngo n'ubundi bakomeze bamwibonemo, dore ko n'abarundi benshi ikigenegeri cy'urwa cyagaragaje ko nibura abarundi hejuru ya 70% bafitiye icyizere umuyobozi wabo uriho. Nabo rero ni ibikorwa ari gukora kugira ngo agaragarize ndetse yerekane ko afite umuhate wo kuba yaca ibintu byamaze kuba karande muri iki gihugu cy'u Burundi. Ngira ngo mu myaka irenga itanu maze muri iki gihugu, ni ibintu nabashije kugenda mbona neza, by'umwihariko nagize amahirwe kuba ndi i Bujumbura, aho abantu b'ingeri zigiye zitandukanye baturutse mu Burundi bose bahurira. Gusa ikintu bahurizaho ari ruswa yamaze kuba karande mu bayobozi muri za minisiteri zitandukanye ndetse n'ibigo bya leta. Ntabwo nabura kuvuga ko hari ikibazo umukuru w'igihugu afitanye nabo mu nzego nkuru za leta, nibyo kirahari, ariko noneho hari yifuza kubica anahereye hasi ku baturage kugira ngo agaragaze ko n'ubundi bamwe babanyujije mu myaka yagiye itambuka no kubwa nyakwigendera. Pierre Nkurunziza nawe usa nkaho wari watangije kino gikorwa, nawe yerekane ko yaje kumukorera mu ngata kandi ibintu bigende neza. Ngira ngo ikibazo nticyabura n'abayobozi cyangwa n'abaminisitiri bagiye batandukanye muri za minisiteri zigiye zitandukanye hano mu Burundi. Yego, tugana ku musozo, ndagira nkubaze feedback cyangwa se uburyo abaturage bakiri kuba hari ibintu bigiye guhagurutsa umukuru w'igihugu mu biro akajya abyikorera, abaturage babyakiriye gute, babivuzeho iki? Akanyamuneza ni kose mu gihe maze hano nakubwiye kirenga imyaka itanu, nibwo bwa mbere mbashije kubona ku maso y'abarundi rwose ubona ko bishimye banezerewe bameze neza. Akanyamuneza ndetse n'amagambo yakiriwe neza ku ruhande rwabo, ndetse banahamya ko biteguye gukora igishoboka cyose kugira ngo bashyigikire gahunda nziza y'umukuru w'igihugu, ndetse bikaba binatangazwa ko biteguye no kujya batanga amakuru ku gihe aho babonye ibikorwa nk'ibi. Kuko mu minsi ya mbere byagiye bivugwa ko hari ubwo ibikorwa nk'ibi byakorwaga babireba, ariko kubera kwa gutinya ko ubuzima bwabo bushobora kugira izindi ngaruka wenda mu guterwa ubwoba n'ibindi bigiye bitandukanye, ugasanga amakuru nk'ayo ntabwo bari kubasha kuyatanga. Ariko noneho urabona ko birekuye, bafite icyizere Evariste Ndayishimiye, ndetse biteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo bafatanye nawe barimbure izi ngeso mbi zabashye abayobozi mu nzego nkuru, ndetse bafatanyiriza hamwe kubaka u Burundi bwiza ndetse butemba amata n'ubuki nk'uko bakomeza kubitangaza. Yego, reka tugushimire cyane ku mwanya uduhaye, ubwo mu gihe twajya tugukenera hari ibyo dushaka kukubaza aho mu gihugu cy'u Burundi, turizera ko urajya uduha amakuru ukatubwira uko byifashe. Reka nanjye mbashimire cyane, murakoze.